Well, kanongere mbayikaze nanabifuriza weekend nziza kuri imwe mwese mukurikiye AFM. Jonathan has a thing if sang in new sounds way, and you ma trasus our Islam, Muru Sanje, and Babirango, Yishamusichiza Kurim, Sensus, our Christ, Sensus, our Divantiste, our Quericizamu, Guteguisa, but Gono Kwango, our Divantiste goes a moose or carrying now to Rabasuje, Tuja Makuru, Yimichino, and which you good training and very good Kinjira Muri, you can in which you kuvugwa. Umunsi ndaza kuba tembereza muri Kiyovu Sport tuze no guca muri Rayon muri Kiyovu Sport turaza kureba abakinnyi birukanwe cyangwa se batandukanye na Kiyovu Sport turebe abakinnyi yasinyishije ndetse turebe n'abakinnyi barangije amasezerano basoje amasezerano atari bongererwa ubwo turaza kumva na Juvenal icyavuga ku mutoza wa Kiyovu Sport aho ageze ubwo ni bimwe muri biri Kiyovu muri Rayon Sport naho baratangaza ko sezo yabo ya 2022-2023 igomba gutangirana n'inteko rusange ku itariki 30 z'ukwa karindwi turaza kureba ingingo zizigirwa muri iyo nteko rusange hanyuma turaza guca no kutundi du transfer dukeya turi kugenda tuvugwa hano mu Rwanda nyinshi ziba ziniganjemo ibihuha wa muntu we ariko icyo twababwira nuko mu kanya gatoya amaze kugaragara inkuru ya Usengimana Faustin agiye kwerekeza mu gihugu cya Iraq turaza kumenya ikipe yagiye kujyamo hanyuma uramenya ko mashami Vincejo biro officiel yagizwe umutoza mukuru wa polisi yongera asinya amasezerano ndetse anatangazwa komite nshya y'ikipe ya Police FC ubwo turayo turaza kuyinyuramo gatanu kuri gatanu nuko byifashe reka mfate umwanya gatoya manze nze ninjira muri aya makuru yacu ajyanye n'imikino tuyaherehe hituhite tuyahera mu ikipe ya Kiyovu Sport n'ibivugwa muri ino kipe good nyuma y'aka karango reka tukubite tubangura cyane cyane ko makuru yo ni menshi turebe mu ikipe ya Kiyovu Sport turebe abakinnyi yinjije muri uyu mwaka mbere yuko shampiyona itangira ari mugira neza Frodouari wavuye mu kipe ya Marine FC uyu numukaseri kina gato mu kibuga cya Zarunanira Amza wakinaga mu kipe ya Espoir uyu ni mababa cyangwa se mu winga hakaza Kizimana Ferrasien uyu nguyu bamwita Canavaro yakinaga ikipe ya Marine FC kapiteni wayo kinaga ku Rwanda rw'umuso akaza Kimenyi Yves wongera amasezerano yarasanzwe ari umuzamu wabo yongera ni masezerano y'imyaka ibiri hakaza na Serumogo ari nawe ngira ndi masezerano y'imyaka ibiri abasohotse arimo ngenda imana Eric wagiye muri Rayon Sport akaza dusingiye imana Gilbert wagiye muri AS do Kigali akaza Benjamin akaza na Ishimwe Saleh wagiye muri Bugesera hanyuma abagiti hari cyangwa se abakiri pending basoje amasezerano ko bataramenye icyo Juvenal abatekerezaho ari ubita Ishimwe ari ubita mutangana Delic akaza Mbonyi Ngabo Legis akaza Mugenzi Cedric akaza Mugenzi Bienveni Emmanuel Arnold Okwi Muzamiru Mutiaba ndetse na Irambona Gisa Eric abona abakinnyi ikipe ya Kiyovu Sport bigaragara ko bari kuri pending cyase barategereje ko ikipe yagira icyo yibwira kugira ngo bigende neza mu minsi ishize ikipe ya Kiyovu Sport yatangaje ko amafoto yaracicikanye tubona uwo bita Mvukiye Juvenal ari kumwe na Patrick Osems umutoza wa utoza ikipe ya Yanga ariko akaba ari yari mu ikipe ya yo muri Kenya zina rya rirancitse rwose ni Leopards ni Vipers simwe muri iso sinibuka neza hanyuma rero uyu muvandimwe nyuma biza kugaragara ko ngo agifitiye amasezerano iyo kipe ariko Juvenal we yari amaze gutangaza ko bari mu biganiro icyo Osems asaba cyangwa se asaba ikipe ya Kiyovu Sport yayisabye $15,000 by'umushahara nk'amafaranga agomba guhembwa salaire ayisaba kuba bamushakira inzu
ye bakamusha inzu azabamo bakamuha imodoka ndetse bakanamureka kwisakira staff ye kandi nibamubaza igikombe igikombe bakazamureka akabanza kubaka ku buryo igikombe byubura bakimubaza nyuma y'imyaka itatu kandi agashaka kontra y'imyaka itatu ubwo rero umugabo niyo mpamvu Juvenal yamanje gutekereza kabira kuva ati nabankoze ibara ubwo niyo mpamvu rero Juvenal agiye kudusobanurira ibiganiro yagiranye n'uyu mugabo ubwo bari mu gihugu cyo mu Faransa muji wa Nime aho yarari kuganiriza na Patrick Osems ese baganira iki kuri mikoro za AFM reka bituganirize ubundi tuze tujya no mu kipe ya Rayon Sport umbajije ku ifoto yasohotse mwabonye ndi n'umutoza Patrick Osems wahoze ari umutoza wa FC Leopard yo muri Kenya nibyo koko twagiranye ibiganiro nyuma yuko umutoza wacu mukuru na staff ye bagiye twarambagije abatoza benshi rero nawe n'umutoza twagiranye nawe ibiganiro twahuriye mu gihugu cy'u Faransa mu mujyi wa Nime turaganira ibiganiro bigenda neza hari ibyo dusabaga natwe hari ibyo twamusabaga byose twabyumvikanyeho bigenda neza ubwo tumusaba ko tugiye kunoza ibijyanye n'amakontra tukamwohereza n'ibi nawe akabisoma neza hanyuma akazaza gusinya dutangiye shampiyona akazasinyira mu Rwanda mu buryo bw'official kuko ibintu byose twabiganiriye neza ngira ngo nta kindi gihari naza kudusinyira cyane cyane ko yaba na staff twayiganiriyeho yaba n'ibindi byose bisabwa abakinnyi biki byose twari en contact no kuvuga ngo nabyo byose byose twabiganiriyeho igisigaye no kuza gasenya nasinya azaba ari umutoza wa Kiyovu Sport wenda unsabye ko navuga no kubindi twagana bijyanye n'abatoza bazamwungiriza abo bazakorana n'umutoza ukunda kuza akagira icyo asiga mu gihugu twamusabye ko twifuza ko twabona umutoza na staff bari stable bashobora kumarana na ekipe igihe kinini noneho akagera icyo ageza kuri ekipe twamusabye ko twazasinya na contract y'imyaka 5 gusa tuza kwemeranya ko twatangira ku myaka 3 iyo myaka 3 yarangira neza akaduha indi 3 no kuvuga ngo rero azaba ari umutoza wa Kina dusinyira azaba ari umutoza wa Kiyovu Sport azakora na Mateso Jean de Dieu niwe wabyifuje ko yareba mu batoza ba centre de formation muzi ko dufite amacentre de formation n'abatoza bagera kuri 15 bari muri ayo macentre de formation bakaba bakuriwe na Mateso Jean de Dieu dusanga rero ko yahitamo ko yakora na Mateso Jean de Dieu usanzwe uzi ikipe usanzwe uzi u Rwanda uzi abakinnyi bo mu Rwanda kandi noneho azi na Kiyovu muri rusange rero nyuma yaho hari arimo arishakira na preparateur physique préparateur physique nkeka ko hari uwo bari kuganira nawe uzaturuka mu gihugu cya Uganda umutoza w'abazamu nawe turimo turaganira n'uwahoze ari umutoza w'abazamu bamukura nawe ndumva ibiganiro bigeze kure ubundi tukazagumana na team manager ndetse na wacu Kigundi Ibrahim na kit manager Yusuf ndumva staff technique ya Kiyovu Sport ndumva yaba yuzuye nabo ngabo maze kubabwira murakoze ngo jumvukiye Juvenal ni kinyarwanda avugaga se turi bugisubiremo gusa ikigaragara cyo nuko agaragaza ko ari ibiganiro barimo n'uyu mutoza Patrice Osems n'ubw'ikipe yani Vipers maybe ni Vipers bwo abantu mu yizi neza muraza kumbwira ikaragaza ko bagifitanye iki bafitiye bafitiye amasezerano agera ku mwaka ariko ni Vipers siyo muvandimwe Robert yagiye gusimbura ra abantu baraza kuba batubwira nuko bimeze hanyuma ntago dutsinda muri Kiyovu Sport ubwo ibyabo tubirenzeho reka duje twinjira hehe twinjire mu ikipe ya Rayon Sport ku munsi wejo
uwo bita uwa Yesu Jean Fidèle aka retired cyangwa se padiri yagize gutya ashishi muri baro rwose yandikira abanyamuryango ba Rayon Sport bayobozi ba ubwo ni aba Rayon Sport mo komite nyobozi komite ngenzuzi komite nkemurambaka n'abayobozi bose ama fan club ya Rayon Sport ajya gucara abandikira ati impamvu ubutumire mu nteko rusange isanzwe ya Rayon Sport ati tunejejwe no kubatumira mu nteko rusange isanzwe ya Rayon Sport izabera I Kigali tariki ya 30 z'ukwezi kwa 2022 ku isaha y'isayine aho inama izabera ni ku grace ya apartment aho ni Chimihurura ati ku murongo w'ibyigwa hariho ishusho y'umutungo w'umuryango gahunda y'ibikorwa by'umwaka ukurikira n'ingengo y'impari yabyo hakaza raporo y'ibikorwa bya komite nyobozi hakaza raporo y'ibikorwa bya komite nkemuramaka ndetse na raporo y'ibikorwa bya komite ngenzuzi ati ndibutsa cyangwa se kwibutsa turabitsa ko buri fan club izahagararirwa na president wayo cyangwa se vice president wayo nguko inteko rusange ku itariki 30 z'ukwezi kwa 7 n'ejo bundi rwose baganira ku mwaka utaha banareba se ibyagezweho ni ibihe ibyo tuzakora ni ibihe ubwo abana murikirwa iriya miliyari y'amafaranga y'u Rwanda umuterankunga yabageneye nuko bimeze mu kipe ya Rayon Sport ikipe nayo ikomeje imyiteguro ishaka rutayizamu rwose ukakaye rutayizamu ukakaye ushobora kuva mu makipe nka makipe yo muri Congo rutayizamu rwose akashobora kuzaba ari igikura nkota muri ikipe ya Rayon Sport Rayon isaro ry'inyanza rwose ubona ko arimo makipe aba araje nshinga abantu bavuga te ko se ikipe yacu ubundi bizarangira biti bizarangira bigenze bite ngayo nguko hanyuma ubwo tuyiveho reka tuyiveho gatoya turebe na bimwe biri gucaracara hano mu Rwanda ibintu biri gucaracara hano mu Rwanda rwose nabyo biba bihabaye gatanu kuri gatanu duhere ku ikipe ya Police FC niyo yaje ku munsi yaje harimo amakuru menshi cyane agiye atandukanye ikipe ya Police FC yatangaje komite nshya ivuga ko umutoza wayo mukuru ari Mashami Vincent umutoza mukuru hakaza uwo bita president wayo mushya witwa ubwo ilanka rye ni assistant commissioner of police cyangwa se ACP yitwa Yahaya Kamuga akaba ari we chairman wa Police FC asimbuye uwo bita retired Bosco nawe ni assistant commissioner of police retired Bosco rangira ubu nawe niwe wabaye vice president wa mbere akaba yabaye vice chairman wa mbere rwose w'ikipe ya Police FC nuko bimeze mu ikipe ya Police yemezaga umutoza wayo rwose hariwe Mashami Vincent ubwo hanyuma hakaza uwo bita CIP cyangwa se CP ni CP Regis Ruzindana akaba ari vice president vice chairman wa kabiri ushinzwe recruitment vice chairman uwo bita chairman wa vice chairman wa mbere ni retired assistant commissioner of police Jean Bosco Rangira hanyuma wa kabiri akaba ari CP Regis Ruzindana ari no ushinzwe rekwitoma akaba nawo no chairman mukuru we ni CP Yahaya Kamunuga nuko bimeze nuko binifashe mu ikipe ya Police Football Club hanyuma reka tujye twerekeze by the way reka nifurize isabukuru nziza mutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi Carlos Alos Fela nawe reka tumubwire ati mukomeze rwose mukure mujye Jordi niko bimeze ikindi kiri kuvugwa mu Rwanda ni uwo bita ikipe bita Kwasimi Sport Club yo mu cyiciro cya mbere mu gihugu cya Iraq imaze gutangaza ko umunyugaro w'umunyarwanda usenga Imana Foste wakinaga ikipe ya Police rwose yamaze kuba imwibikaho uyu myugariro ufite imyaka 28 y'amavuko rwose iyi kipe imaze kuvuga ati uyu ni umukinnyi wacu mushya ubwo
Sezita rwose turamubona mu myambaro mishya y'ikipe ya ikipe muri Lac yitwa Alquasmo Sport Club nuko byifashe hanyuma tusoka hano mu Rwanda reka turebe niba hari ibihari ndumva nta kindi gihari ahubwo reka twigere muri mu bihembo bya CAF yarayitanze igaragaza umukinnyi w'umwaka umutozo w'umwaka ikipe y'umwaka n'ibindi byose ndaje mbigarukeho mukanya gato. Good, reka tujye mu bihembo byatangwaga mu ijoro ryakeye aho CAF yatangaga ibihembo by'abakinnyi bitwaye neza mu mwaka muri sezo ya 2021 sezo ya 2021 sezo ya 2022 ikipe y'umwaka mu bagore yabaye Mamelodi Sundowns ikipe y'umwaka mu bagabo iba Wydad Casablanca hanyuma uwo bita Adebayo niwe watanze iki gihembo cya ikipe y'umwaka yitwa Adebayor rwose nuko bimeze hanyuma ikipe y'abagabo Young Player of the Year umugabo cyangwa se umukinnyi w'umwana ukiri muto utanga ikizere wa 2022 yitwa Pape Matar Sarr muramuzi mu ikipe y'igihugu ya Senegal hanyuma umugore yitwa Evelyn Badu nawe numwe mu bakina ikipe y'igihugu ya Senegal urumva Senegal rwose umwaka rwayo ikipe y'umwaka yabaye Senegal mu bagabo yo bita Delio de la Talanga yabaye ikipe y'umwaka hanyuma uwo bita igitego cy'umwaka cyahawe bita Pape Osman Sako akinira Simba Sports Club yo muri Tanzania hanyuma umuvandimwe Simba rwose ndabona ise ina ibitangaza uwo bita Alice yabaye umutoza w'umwaka 2022 mu bagabo hanyuma mu bagore aba Desire Ellis umutoza umeze neza cyane niwe nawe umutoza w'umwaka hanyuma uwo bita Rigo Belsong yagarutse avuga ati njyewe ninjura hawe bita Alice se igikombe cy'umutoza w'umwaka uyu Mulasta rwose avuga ati nobody can stop lega uwo bita Asita Oshawala ni umukinnyi w'umugore wabaye umukinnyi w'umwaka akinira ikipe y'igihugu ya Zambia yego akinira Zambia ni ikipe y'igihugu ya Nigeria akinira Nigeria akaba ariwe rwose wabaye umukinnyi w'umwaka akinira ikipe ya Nigeria ni ikipe ya FC Barcelona ni wabaye umukinnyi w'umwaka hanyuma The King Sadio Mane yabaye umukinnyi w'umwaka wa 2022 ku nshuro ya kabiri yikurikiranya Sadio King Mane nuko bimeze mu bihembo byaraye bitangajwe nimugoroba na CAF rwose bavuga ati twebwe turabatumeze neza cyane nuko byari bimeze kuri iri rushanwa reka gatoya nikoze ku matransferi manze ndebe ibiri kuvugwa iburayi gatoya ubundi tuze duhita dukomeza cyane ko tuba turi kugenda tureba ese ni ihe deal yabaye done ubita Tino Angelini yavuye mu ikipe ya Chelsea ajya mu ikipe ya Huddersfield Town yatanzwe ku cyo bita ironi cyangwa se ideni yatijwe uyu bamwita Angelini Tino akaba yatijwe indi deal yabaye dan niyo tugiye ku ikipe ya Chelsea kandi jire kunde rwose bimaze kuba rwose ko
bamaze ikinyamakuru Transfer News kimaze kutangaza mu isaha imwe ko ibijyanye byose na Jire Kunde Transfer ye ko uyu munsi irarara irangiye nuko bimeze hanyuma indi deal done nuwo bita ikipe ya Ajax Amsterdam yamaze gutangaza bita Brian Bobley abe mu kipe ya Leipzig nuko bimeze indi deal done ni Stoke City nayo Darwin Gayle nawe ni Dwight Gayle umufandimwe aracyabaho nawe amaze kuyisinyira avuye mu kipe ya Newcastle. Brentford nayo amaze gusinyisha Benmi amasezerano y'imyaka ibiri ave mu kipe ya Burnley nuko bimeze nako rwose ibintu bimeze reka dusezere ikiganiro cyacu cy'uyu munsi cyo kuri wa gatanu mbabwire ngo zari updates z'amakuru y'imikino ngena Jonathan Nazadrika mbifuriza weekend nziza kuri mwese tuzasubira ku munsi wa mbere tureba ibyaranze iyi weekend hasta ha vista.